Please, boss. Kati, humura turarane ijoro rimwe gusa ntacyo uraba Keti, ntacyo. Ese ubyumva gute turamutse turaranye iri joro nkakubwira ibyo n'ubundi nifuje kukubwira igihe cyose tumaranye kandi nari narabipanze ariko nkagira ubwoba bwo kubikubwira Keti. Boss, ihangane uzanyibwira ejo boss. Oya Keti, ngomba kubikubwira uyu munsi kuko aribwo numva akanyabugabo cyane ko nanyweye n'akawayini kandi numva byagenda neza bikabyara n'umusaruro. Ese ubundi Keti, ibyo nashakaga kukubwira ku munwa urabyumva gute tubigaragaje mu bikorwa Keti? Ariko Keti, nubwo ntabikubwiye mu minsi yashize ariko hari uburyo iyo mbona ejo hanjye hazaza ari heza. Boss, none se kuri gukuramo ipantaro boss? Keti, humura. None se ni ubwa mbere waba ubonye umuntu ukuramo ipantaro cyangwa ashyuhiranye agashaka gukuramo imyenda kugira ngo yumve akayaga kazamuka? Keti, ariko ntacyo bitwaye Keti, nta na kimwe. Boss, none se kuri kunkoraho? Oya. No, Keti, nacyo reka nambara ipantaro. Hari akantu nibagiwe kandi k'ingenzi nagombaga kuguha nk'impano yawe nakubikiye. Muri ako kanya ubwo boss yaravuye ku gitanda cyanjye yaramaze neza kumanura ipantaro arimo avuga ko nyine ashaka kumva akayaga ariko ugeze ko nabihamyaga n'umutwe wanjye ndetse n'ibitekerezo byanjye. Yaragiye rero nicara mfite ubwoba bwinshi ndimo gutetera ndimo kwibaza ese niki kiza gukurikira nyuma y'uko agaruka. Uri w'abandi nyine mu nzu y'abandi biragorana cyane rwose kuba wahikura gutyo gusa. Rero narakomeje ndicara ndategereza ibyo kuryama mbivamo ndabyuka nicara ntegereza icyo kintu kidasanzwe boss yaragiye kunzanira. Sinigeze nibaza ikintu kigiye gukurikira usibye gusa kwicara nkatetera. Muri ako kanya irimo kwibaza byinshi numvishe boss cyangwa se uwari boss wanjye afungura umuryango aza rwose yishimye cyane arimo guseka aririmba nk'uko byari bisanzwe. Mw'ijuru hari Imana niyo yanzaniye Keti wanjye. Oh, mw'ijuru hari Imana niyo yanzaniye Keti wanjye. Aka kawayini ariko nako kazambarisha amakosa di. Iyi mpano nta kabuza niyimuha akayikubita amaso ntabwo ari bumpakanire. Oh, mw'ijuru hari Imana. Muri ako kanya ubwo nari ntegereje nyine boss numvishe umuntu afungura n'ubundi nk'ibisanzwe arinjira nuko Keti akiri kado hanyuma urebemo uraza kubonamo ibitangaza gusa. Iyi kado yawe rwose irahindura amateka kandi ndizera ko noneho uza kunyirekurira ukumva urimo kunyiyumvamo kandi tugakomeza kubaka urukundo Keti. Areka shaho uri mwiza Keti, ngaho akira cyo, ngaho fungura iyo kado yawe urebe icyo nagupfunyikiye Keti. Murakoze boss, reka ndebe. Wow, boss. Jesus. Boss, miliyoni 2,500 boss, miliyoni 2,500 boss. Aho muri Keti biracyaza kandi ibyiza biri imbere sha. Boss, ntabwo mbyumva ke. Oya, ntabwo nkora wumve kandi boss. Ni wowe Keti. Oya, nkoraho wumve nimba ari boss. Keti, ni wowe kandi ntacyahindutse na gito. Uracyari Keti wanjye
umukozi wanjye ukora muri banki kandi ubuzima kuva uyu munsi bugiye guhinduka Keti. Oya bosi, none se bosi, none se bosi, bosi, none se, oya, mama, oya, nako yarapfuye, bosi, none se bosi, izi miliyoni ebyiri n'ibihumbi 500 ni izanjye? Ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Keti, humura, izi miliyoni ebyiri n'ibihumbi 500 ni amafaranga yawe kandi nakugeneye. Kubw'iyo mpamvu rero agiye kuguhindurira ubuzima, ubeho neza, ugende wimuke. Ese Keti, ubyumva gute wimutse aho wabaga ukagenda ugakodesha inzu nziza y'ibihumbi 200 ku kwezi, ndetse ugashaka n'umushinga mwiza ukora, bityo ubuzima bwawe bugahinduka Keti? Kandi nanjye nzabigufashamo kukwigira umushinga. Ntago izi miliyoni ebyiri n'ibihumbi 500 ari amafaranga menshi agukwiriye, gusa ni amafaranga yagufasha kubona aho kuba ndetse no gutangira akantu gato cyane, nibura kagutandukanya n'abakozi bo gukoropa banjye nsanzwe mfite muri banki. Bose murakoze bose. Keti, noneho se wampobera Keti? Nta kibazo bose, nta kibazo, nta kibazo bose, cyo ngaho ngo amusha. Keti, usibye n'ibyo ngibyo hari ijambo rikomeye kandi nshaka kukugezaho muri uyu mugoroba. Keti, urabizi ko tumaranye igihe kirekire, ubona nitwara nk'umuntu udasanzwe imbere yawe. Ibyo byose byatewe n'uko Keti, iyo nkubonye umutima wanjye uhumeka insigane nk'umuserebanya. Rero kubw'iyi mpamvu ndizera kandi ntashidikanya ko waba umwe mu bahoza umutima wanjye utera insigane nk'umuserebanya, kandi ngakomeza guhumeka insigane nk'umuserebanya Keti. Ndizera ko ugiye guhindura amateka mu buzima bwanjye. Bosi, ntacyo ntakora ku bwawe bosi. Keti, ndagukunda Keti. Urankunda? Unkunda mu buhe buryo bwose? Mbere ko mubwira iri jambo ariko hari ikintu cy'ibanga nshaka kugira ngo kugezeho Keti. Ikintu cy'ibanga? Ntabwo ndakira ko nkunda bosi. Keti, ndagukunda Keti, ndagukunda. Ndagukunda kandi nifuza kubana nawe ubuzima bwanjye bwose. Ndetse ntabwo ari urukundo rumwe rwo kukuryarya. Ntabwo nabuze abakobwa beza b'amataye ndetse n'amabuno manini, ariko wakibaza icyatumye nguhitamo Keti. Reka nkubwire ibintu 2 cyangwa 3 byatumye nguhitamo Keti. Icya mbere cyatumye nguhitamo nuko